Iyi foto yakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga igaragaza perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yikoreye umusaraba. Benshi bakagira bati ubu ngubu nyine ari gusohoza iby'ubuhanuzi bwavuze nyuma yo kubwirwa yuko azicwa amanitse ku giti. Uyu nawe mu rwego rwo kubigaragaza yagaragaye yikoreye umusaraba we n'umuryango we n'abandi bantu bagiye batandukanye. Abahanga mu kumenya iby'urupfu bavuga ko iyo umuntu agiye gupfa abyiyumvamo. Abandi bahanga mu byo guhanura bo bavuga ko buri ubuhanuzi uko byagenda kose atapfa kuza ngo aguhanurire ikintu kitazigira kikubaho. Abantu benshi batangiye kwibaza impamvu Evariste Ndayishimiye yakoze igikorwa cyo kwikorera umusaraba kandi ari ikintu kitari gisanzwe kuri uyu mugabo. Abarundi bati buriya afite ubwoba bw'urupfu, abandi bati wasanga umunsi wo gupfa we wegereje. Iyi foto yakomeje kuvugisha amagambo menshi abaturage bagiye batandukanye, ndetse benshi batangira no kugira ubwoba batekereza ko perezida w'iki gihugu ashobora kuba yasaze cyangwa ari ikindi gikorwa kibi gishobora kuba kigiye kumubaho. Nyamara ndagira ngo nkwibutse ko perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ubwo yagaragaraga we n'umuryango we yikoreye umusaraba yari ari kumwe n'abandi bakristo ba Kiliziya Gatolika. Ubu uyu wari kuwa gatanu mutagatifu bibuka ububabare bwa Yesu Kristo. Nyamara abandi batangiye kuvuga bati inose niwe wagombaga kuwikorera, ntabandi bantu bagombaga kuwikorera. Iby'urupfu rwe no kuba yarahanuriwe byo reka tubishyire ku ruhande, cyane ko ushobora no gusanga ari ukuri. Nyamara se niye mpamvu nyamukuru yatumye Evariste Ndayishimiye perezida w'iki gihugu yikorera uyu musaraba mu gihe hari abandi bantu bagiye batandukanye bagombaga kuwikorera? Tunakomereza aho ngaho, reka twifuriza inshuti zacu ziri hirya no hino ku isi, abari muri diaspora, abari hirya no hino bakunda gukurikirana kuri TV show, tubabwire tuti Pasika nziza kandi mukomeze kuryoherwa. Abatayiziza kandi namwe cyangwa abatayemera tubabwire ati mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda cyane. Byinshi bibazo ushobora kwibaza ati mu wa gatanu mutagatifu ni umunsi umeze ute, ni umunsi bigenda gute? Uwa gatanu mutagatifu ni umunsi abakristo ba Kiliziya Gatolika bibuka ububabare bwa Yesu Kristo. Uyu munsi ubanziriza izuka rye ryihizihizwa ku munsi wa Pasika. Ari nayo mpamvu ntangiye mbwira abantu bose ati Pasika nziza kuba yizihiza ndetse n'abayemera, ku batayemera kandi nanone tubabwire ngo mukuze kugira ibihe byiza, turabakunda namwe. Uyu wa gatanu mutagatifu rero nibwo haje kugaragara perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yikoreye umusaraba. Uyu nguyu yari kumwe nk'umuryango we ndetse n'abakristo ba Kiliziya Gatolika. Ibirori by'umukuru w'igihugu w'u Burundi byari bitangaje cyane ku rwego rwo kugaragaza ububabare bwa Yesu ndetse no kugaragaza uburyo Yesu yavunitse. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ku itariki 18 Mata 2025 yagaragaye yikoreye umusaraba ari kumwe n'abandi bakristo bari kugaragaza ububabare bwa Yesu Kristo ubwo yari ari ku musaraba. Uyu nguyu amakuru avuga ko bamuhanuriyeyo ntago yabyizeye, ahubwo bwari uburyo bwo kugaragaza ububabare bwa Yesu Kristo ubwo yari ari ku musaraba. Ndayishimiye yari aherekejwe n'umugore we ariwe Angeline Ndayubaha Ndayishimiye n'abana be ndetse n'abandi bakristo bari kuririmba indirimbo z'agahinda, bigaragare ko bifatanyije n'abandi bose kwibuka urupfu rwa Yesu Kristo cyangwa urupfu rwa Yesu Kristo kuri uyu wa gatanu mutagatifu. Kuri uyu munsi kandi hagaragaye perezida w'u Burundi Ndayishimiye n'umugore we bari gupfukama ndetse bari gusenga bambaza Yesu Kristo mu rwego rwo kumusaba kuba yabarindira igihugu no ko bagoma ku butegetsi mu gihe gisesuye. Ibi kandi biraza kutwinjiza mu kumenya neza ese uwa gatanu mutagatifu ni umunsi ku bakristo cyangwa uyu ni umunsi udasanzwe aho abakristo ba Kiliziya Gatolika bibuka urupfu rwa Yesu Kristo ndetse n'abandi bakristo batandukanye bizera urupfu rwa Yesu Kristo ndetse n'umuzuko. Tugiye kwiga byinshi kuri uyu wa gatanu mutagatifu, tunasobanukirwe n'impamvu nyamukuru uyu perezida w'iki gihugu cy'u Burundi yakoraga ibikorwa bigiye bitandukanye mu kugaragaza cyangwa mu kumenyekanisha ko afite umubabaro mukuru uyu munsi wa gatanu mutagatifu. Ku isi hose ku wa gatanu mutagatifu ni umunsi abakristo benshi bibukaho urupfu rwa Yesu Kristo ubanziriza umunsi Yesu Kristo yaba yarazutseho. Uyu munsi uba mu mpera z'icyumweru gitagatifu kibanziriza Pasika, ufatwa nk'umunsi ukomeye mu myemerere ya Kiliziya Gatolika ndetse no mu myemerere y'abakristo muri rusange. Ni
ni umunsi wuje agahinda, isengesho no kwitekerezaho, kuko usubiza abakristo ku gihe cy'ububabare bwa Yesu Kristo kugeza apfiriye ku musaraba i Gologota hamwe bamubambye. Nituza gusubira mu mateka y'isi, inkomoko y'uyu munsi, abahanga mu by'amateka cyane cyane ibigendanye n'iyobokamana bavuga ko uwa gatanu mutagatifu watangiye kwizihizwa mu buryo bugaragara kuva mu kinyejana cya 4, igihe abakristo bageragezaga kwibuka ibihe bikomeye mu buzima bwa Yesu. Uwo munsi abakristo basoma inkuru zivuga ku mubabaro wa Yesu Kristo nk'uko zigaragara muri Bibiliya, cyane cyane mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Nk'uko bigaragara mu butumwa bwa Yohana mu gice cya 19, aho handitse amagambo ya Yesu ya nyuma ku musaraba. Uyu munsi nibwo Yesu yavugaga ati birarangiye. Kubw'iyo mpamvu uwa gatanu mutagatifu wibuka uko Yesu yamenye. Uwa gatanu mutagatifu wibukaho uko Yesu yemeye gupfa urupfu rubabaje ariko ruha amahirwe abamwemeye bose yo guhabwa agakiza mu buryo busesuye. Uyu munsi wizihizwa mu matorero atandukanye. Uyu wa gatanu mutagatifu wizihizwa mu buryo bwihariye. Nta misibaho, ahubwo hategurwa amasengesho yihariye n'imihango yo kwibuka urupfu rwa Yesu Kristo. Muri Kiliziya Gatolika n'amatorero ya Gikristo menshi, abakristo bakora umuhango wo gusoma cyangwa gupfukamira umusaraba nk'ikimenyetso cy'icyubahiro n'ishimwe ku gikorwa cya Yesu Kristo yakoze cyo gupfira abatuye isi bose kugira ngo babone agakiza. Ni umunsi usanzwe ufatwa nk'ubusabane n'ubwigenge, aho abantu benshi basiba kurya cyangwa bagakora igikorwa cyo kwiriza nk'ikimenyetso cyo kwifatanya n'ibyabaye kuri uwo munsi ubwo Yesu Kristo yapfiraga ku musaraba. Abakristo bakagira bati Yesu ntiyapfuye ku gahato, ahubwo yaritanze kugira ngo abantu babone ubuzima bushyashya, aribwo buzima bw'iteka. Ubutumwa nyamukuru bwo kuri wa gatanu mutagatifu ni uko agakiza gahari ku bantu bose, kandi agakiza kari ku buntu, ko abantu bose bahamagariwe kwemera no gukurikiza urugendo rwa Yesu Kristo mu rukundo, kwicisha bugufi no kubabarirana. Uwa gatanu mutagatifu ni kimwe mu byiciro bitatu by'ingenzi by'icyumweru gitagatifu. Ku wa kane habaho ifunguro rya nyuma. Ku wa gatanu hakurikiraho urupfu rwa Yesu Kristo, naho ku cyumweru abizera bizihiza izuka rya Yesu Kristo nka Pasika, nk'ikimenyetso cy'intsinzi ku rupfu ndetse n'icyaha. Uyu munsi wibutsa isi yose ko urukundo rusumba byose, kandi ko umuntu wese wemera agakiza ka Yesu Kristo ashobora kubabarirwa ibyaha bye byose. Uyu munsi kandi wibutsa isi yose ku rukundo rwa Yesu Kristo watumye asiga ubuzima bwe mu ijuru akaza ku isi kwitangira abakristo bose kugira ngo bazahabwe ubuzima buhoraho. Ku bantu batari basobanukiwe wa gatanu mutagatifu, gice igisobanuro cy'uwa gatanu mutagatifu. Mukomeze kugira ibihe byiza rero, turabakunda cyane. Pasika nziza kuba yemera, abandi mukomeze kugira ibihe byiza. Dukomeze gushimira buri mwe wese wakanze subscribe kuri Kora TV show. Ni ukuri muri abantu bakamara mu buzima bwacu, mukomeze kudushyigikira uko bwije no bukeye. Very soon muraza kutubona mu biganiro bigiye bitandukanye, mu bintu byiza nyine, kandi just kujya mutwereke ko turi kumwe namwe, mutwandikiye muri comment section. Ku bantu batari bazi umunsi wa gatanu mutagatifu, we are here for you, so stay safe, be blessed for me. Ndabakunda cyane kandi mukomeze kugira ibihe byiza abantu aho muri hirya no hino hatandukanye. Ntabwo nasiza nabwiye abantu ko buriya kubaho ni ubuzima, kandi ubuzima ni ugukora. Rero abantu aho turi hirya no hino hatandukanye, dukunda umurimo, dukunde gukora kugira ngo tubeho, kuko kuba hari ubuzima kandi ubuzima ari ugukora. Ngaho nguko rero abantu bari hirya no hino, nkomeje kubasuhuza, nkomeje kwifuriza ibihe byiza. Kuri nge ndabakunda cyane, ni ukuri mukomeje kudushyigikira uko bwije n'uko bukeye. Big support uko mutwitwara uko bwije n'uko bukeye, bitwereka ko tutari twenyine. Rero that is the reason why mbabwira ati hard working plus determination always
leads to success. Stay safe.